zwenye durei. Yego perezida nya perezida nda kwaya kuye kumurongo wo kuri satellite wigeze ujya Fort Potoro kurya Noheli wagiye mu bende cyangwa bimeze bite uri Kampala uri hehe yego yego kuri satellite za Ruda turimo kukubona none turagufatishije ijambo ni ryanyu ijambo ni ryanyu Noheli umwaka musha muhire byose birabareba turabibifuriza kandi Noheli yarangiye nono asigaye umwaka musha muhire 2024 ngo dumburi impinduka n'impindura matwara ijambo ni ryanyu barafinda perezida nya perezida yego yego nizere ko waramutse cyane cyane rwose ko Noheli yagenze neza rwose nizere ko nta kibazo cyabayemo yego keretse mwebwe twahiriye ariko nahiriye mu Kampala ntabwo nagiye mu bende mu babyeyi eh ntiwagiye mu bende nahiriye mu Kampala abafuti ntabwo nagiye kubareba eh Fort Potoro ntiwagiyeyo ngira ko baraho nta kibazo eh wayiririye Kampala mu murwa Rwanda byagenze gute nizere ko byagenze neza yego Rwanda Kigali byagenze neza mu Rwanda hose mu turere twose nagenzuye nta kibazo rwose ubwo hari bitagenda ariko buhoro buhoro eh hari ubukene inzara ubushomeri abantu ntibafite munsi y'urugo ntibafite uko babigenza ibiciro byarabasize mu buryo buteye ubwoba ni ukuvuga Noheli ntibayiriye nk'uko bayiryaga kera ku bakozi barabiziba buhoro buhoro bwageje umuvu ku mugezi buhoro buhoro bwageze umuhovu ku iriba n'ibindi byose mube mwitegura we shall win by all means we are dancing the better tunes and our chances are knocking at the doorway into muraga kanya reka mbonera kwifuriza umwaka mushya muhire 2024 ikomanze yinjira 2023 bye bye urarangiye harabura iminsi mikibarirwa ku ntoki z'akaboko kamwe nubwo nzabyongera ariko nka perezida wacu nya perezida reka mukwifurize in advance murakoze cyane thank you be well thank you very much it is my great pleasure too with your family, with your friends, with your neighbors. Yes, yes, yes. Okay. The same maybe to you. Next year we shall meet anywhere. Of course, of Rwanda, course. In Uganda, Burundi, TZ. Anywhere we will meet. I hope that I see something like a cloud. Coming. Maybe rain is going to rain.